Ririko. Aranarangiza, ndabibona ko yarangije, kandi ni umusitari, umusitari. We wa musitari we, ntutamvugishe, ntutamvugishe, ntutamvugishe. Ibintu byose ndabishyira hanze. This is my platform, man. Umugabo noneho ejo bundi nawe n'umudiyasipora, bro. Sandra, ngo nitubwire mu diaspora ngo ninde? Sorry. Uba muri Canada. Ninde? Aha. Bro, aranatamura igituba cyanjye cyose, arakireba, aragishwanyaguza, akigirira gute, akigira gute? Ndumiwe koko. Hanyuma akimara kugitatura, akakireba, aranarangiza, ndabibona ko yarangije, kandi ni umusitari, umusitari i Kigali. Ehe. We wa musitari we, ntutamvugisha, ntutamvugisha, ntutamvugisha. Ibintu byose ndabishyira hanze. Sandra, vayo hano. Sandra, vayo kubaniza we. Sandra, uri he? Uyu muntu wo muri Canada? Ndahari ngo Ninde? Ndahari. Uyu muntu wo muri Canada ninde? Tubwire umusitari wo muri Canada. Dufitemo Safi Madiba, dufitemo, ni benshi. Ninde, ninde? Ntabwo ari ngombwa kumuvuga ko yampaye amafaranga. Yaguhaye amafaranga? Uretse gato, mwari yari i Kigali, mwasambaniye kuri telefone? Yari Ndashaka ari i kumenya ukuri. Kigali. Oya. Ese yari i Kigali? Yari ari i Kigali. Aragitatamura? Agishwanyuza, kigira Ubwo ubushwanyu. Yashakaga kukirya, yashakaga kukireba. Eh, yashaka kukireba gusa, ntabwo yakurongoye? Oya, ntabwo ajya arongora, ariyo makuru mfite. None byagenze bite? Nyine yarakirebye, none se urumva byaragenze bite? None se yagitatamuye gute? Kukireba gusa asabye no kugitatamura bihuriye? Yarakirebye nyine, aragitanyura, arabanza aracyitegereza, arabanza agikoramo neza. Aha. Hanyuma? Hanyuma ngayo kuko nyine. Si ubutanyibye? Erega njye nsigaye ndi umukristu, man. Ibyo bintu muba muri gushaka kumvugisha ntabwo bikunda. Yaha, uri umukristo se? Usigaye Website, ejo usengera? bundi ku itariki 2 nzabatizwa. Ubwo se ahantu nzabatizwa bumva ndi kuvuga ano magambo, urumva bazaba bakimbatije? Ugiye Mwagiye gupfa. mureka kunyicira. Ugiye gupfa. Ehinya niko. Nta Hanyuma kibazo, mpfanye Imana se bitwaye iki? Mpfiriye mu Mana bitwaye iki? Sandra, ngo ugiye kugira ute? Ngiye kubatizwa mu mazi menshi tu. Sérieux? Wallahi. Ndahira. Kandi njyewe narahindutse, ubu ngubu ngiye no guhindura amazina, ibintu byose mbihindure. Urashaka kwitwa nde? New creation of God. Uretse gato, tugiye Njyewe ngiye kwitwa new creation of God of Almighty. Do you get me? Nabwiza ukuri, Sandra, reka itabi ku bintu byo. Ntabwo ngewe itabi. Chérie, kanze nkubwire ikintu kimwe. Sandra, njye ndashaka kuguha umbwire amafaranga nzajya nkuha buri kwezi uve ku nzoga. Nta kibazo, razireka. Nakwishyura angahe? Ese wajya kuri kamera wakabiga? Man, nabuze ring light, nabuze itara ryanjye ahantu riri. Ntabwo ukeneye itara, mwana. Turakuzi, tuzi, tukuzi uri mwiza, tukuzi uri mubi, nta byadanje. Ngwino. Okay, nta kibazo, ndaje ngushyiremo, ntari. Ntabwo njye nkeneye, nuzi nkeneye kugutereta ku buryo nshaka kureba ring light n'ubwiza bwawe. Iby'ubwiza tubireke, turabizi kuri icyuki. Urumva wowe, iby'ubwiza tube tubyihoreye, tubipowe, tubizikane, wowe uveyo. Kandi ibyo kumbwira ngo ntabwo ibi bintu byawe wihaye ngo byo kuvuga ngo urumva ngo Godfather ngo niki niki, reka ibyo biboro, mwana. Urumva? Ariko Testimony zawe. unayambaye amafaranga ntabwo wazajya umbuza kujya out. Inzoga nazireka, ariko nazajya Bite njya byawe? aho. Ariko bite byawe wowe, bite byawe? Ntabwo amafaranga yanjye ukajya watugute kandi nshaka kugira Oya, ntabwo nzayajyana mu nzoga. None se urumva uzajya out, uzajya out se uzenjoyinga gute? Urumva uzajya out? Kubyina ntasinze, njye nkunda kubyina ntasinze. Reka niriya vibe nayo ikiza depression. Reka ibyo bintu, mwana we. Nyemerera ko utazagira, nyemerera kuri buhite uva ku nzoga complete. Ngwino kuri kamera tuvugane nkureba. Inzoga atazireka, nta kibazo. Igitsina? Narakiretse. Ntabwo bikunda? Ntabwo nyine biba binshishikaje cyane. Bibaye byaba, ariko ntabwo biba binshishikaje tu. Ntabwo biba bigushishikaje? Ntabwo nkunda gusambana, nicyo cyiza cyanjye. Imana iratambutse. Tuhagaze. Nari nzi ko nanjye network.